Kwagoswe ucheche mugwa wagoswe unga namwe barinziye meni muvuzima ndatwagoswe mese koko niba ibyo turi kubwira abantu tubabwira guhunga umujinya wenda gutera vuba bidatinze nimba turi kwihutisha ibihe tukaba turabaka n'abantu babikoko umuntu wa mbere wabarigishije ibyo bintu ntiyaba ari Yesu Kristo wabwiye abantu ati nimubone Yerusalemu hagoswe n'ingabo muziruke mudakoze amaguru hasi muhunge kugira ngo yumvishe abantu uburemere bw'icyo kintu arababwira ati n'abazaba bari mu mirima kwa kundi bicwa n'icyokere bagashyira umwenda ku ruhande nihazagira unyaruka ngo ajye gufata uwo mwambaro azihutire guhunga kandi koko abarenze kuri ayo mabwiriza bose ntabwo barokotse ariko nyuma y'uko wabonye icyo kintu haciyemo imyaka ine nta kintu kibaye ubwo kandi abishushanya neza ko ibimeze nk'ibyo ngibyo bizabaho mbere y'uko Yesu agaruka ku isi none dore twaranake Ugota ya tugose bucece Ugo twayibereye mu birori Ugota wafite amagambo make Ugo twawe yibereye mu tuntu n'utundi Tuno na turiya turya na twa tundi Ni utwongo two muhugiyemo Nyamara urubanza ruratugose Twaracererewe none bigiye kutuvuna dore twaracererewe biraza kutugiraho ingaruka ujye wibuka umugani uvuga ngo aho imbwa yasutamye hari hakwiruka kandi umugani buryo ugana kariho Twaracererewe none bigiye kutuvuna dore twaracererewe ibyo nabyo kandi biraza kutugiraho ingaruka ngo mwabyiboneye ariko cyangwa se namwe muri kubyumva hirya no hino bya rya faranga rimwe rigomba gukoreshwa n'isi yose byanditswe mu byahanuwe byahishuriwe Yohana igice ya 13 kandi umuntu uzakoresha ririya faranga usibye ibindi bibazo by'icyaha umuntu afitanye n'Imana amahirwe yo gukira bizaba bisa nkaho amurangiriyeho ngira ngo kugira ngo aya mafaranga atangire gukoreshwa mwabonye ko hagomba kubaho ibitero by'ikoranabuhanga kandi maze guhura n'abantu benshi babuze amafaranga ku makonte yabo kandi mu kubura ayo mafaranga ibyo bitero biri kujya biba ku wa nyuma y'iminsi irindwi vendredi kandi bene byo bavuze ko igitero gikomeye kigiye kubaho cyo kubura amafaranga kizaba kuwa nyuma nimugoroba ibyo bisobanuye iki bisobanuye mu byahanuwe mu mwuka w'abantu zihanditswe ko amafaranga y'abadivantiste benshi azaburira mu mabanki ibi byakongera bikatugarura muri the tomorrow war
cyangwa se mu ntambara y'ejo hazaza, mwibuke ikinwa kuwa nyuma. Ejo hazaba ari ku isabato, bikitwa intambara y'ejo hazaza. Abumvira hirya cyane, hari ikintu bashobora kumvamo. Ese kuwa nyuma kubera iki Satani ari gukunda kuwa nyuma? Ariko ubundi kuwa nyuma y'iminsi irindwi habaye iki? Mwibuke ko ari nabwo bamanitse umwami wacu. Kuwa nyuma buri kintu kiri kuba kuwa nyuma, bari kubura amafaranga yanyu mwigenzure. Ibyo bintu biri gukunda kuba kuwa nyuma. Mwumvire hirya cyane. Njya nkunda kumva abantu benshi bavuga ngo twebwe tuzacika inyamaswa ari uko dimanche yatangajwe. Ariko reka mbabaze ubundi iyo nyamaswa mucika muzi ariyo cyangwa? Mba mbona ari nko kujya ku rugamba rw'ibisasu nyambukiranyamigabane witwaje amabuye mu mupira. Muvandimwe umwe mu bari babuze amafaranga ye yagiye kubaza ibyabaye ku makonti yabo kuri banki, bamusobanurira yuko ari sisiteme nshyashya y'imikoreshereze y'amafaranga banki ziri gushyiramo abakiriya bazo, bahuza amakode yabo ndetse n'amakode y'imikoreshereze y'iryo faranga. Hey, hari ikintu mwumvisemo? Oya, hari ikintu mwumvisemo aho ngaho? Hey, ariko ubundi nk'ubu ngubu muvandimwe, nk'iki cyorezo uri kubona gishyashya bari kuvuga kigiye kuza, baramutse badushyize mu rugo, barangiza bakavuga ko nta muntu n'umwe wemerewe gukoresha amafaranga, ko uwemerewe gusohoka kujya hanze wenyine ari uraba ari gukoresha rino faranga, nawe bitekereze, biha ubwonko wumve. Ho, kandi inyamaswa y'ubwayo irivugira iti twebwe iki duhangayitse, si amaraso menshi yamenetse, ahubwo ni umusozo mwiza wagezweho. Oh, yatangaje. Njya nitegereza agahene iyo gacitse igikoko gashyizemo intera ndende, uburyo kazamura izosi kakajya kareba inyuma gafunga amaferi kongera kagaruka guhengereza, nkabona ibyo nabyo biratangaje. Ariko niba dushaka gusobanukirwa n'ibyo Roma igiye gukora muri iyi minsi ya vuba ifatanije n'amadini yose ya Giprotestani, tubanze dusubize amaso inyuma turebe ibyo yakoze iri yonyine mu bihe byashize, mu karengane ko mu binyejana byagiye bitambuka. Uwiteka tugirire neza. Ubufasha bwose twahabwaga n'isi igiye gukurwaho, gura n'igurisha twamenyereye igiye kurangira bidatinze. Ushobora kubuvuga ngo reka njyane na tuno, ukaburana duke wari ufite. Ushobora kuvuga uti se runaka we kwa kiri mu mugi, ukazavayo n'amaguru kuri mucaka. Gutega bitagikunda, kugura bitagikunda, telefone zitagikunda, utaziniye ubujya. Dukene y'ibirenze gusenga, dukene imiteguro y'ibifatika.